ザボリン社。Yeah.
nawi mana turawa nawi suma dose turawa nawi mutege tutege kawe tege papa papa ni utwara watware Ni yo
gukiranuka butani mibereho n'ubucuruzi bwunguka butaho hari ibyo kurya ibyo kunywa ndetse n'imyambaro bene data bivuze dukiranuke ese tuyashoye ari gukiranuka ari icuruzi imbere ya mukapoti aravuga ariko inyungu yakuyemo n'ukuvuga kabiri mukandi b'egiputa imari yo gukiranuka ari icuruzi imbere ya mukapoti aravuga ariko inyungu yakuyemo n'ukuvuga kabiri mukandi b'egiputa Kugira ngo ukabudahora
Twice a man is a man, we take the man that you put in, the man that you hold.
zita shoboye Kange otwagize imana Kutaka imana yukuri Iyo dutegereza Igatunga nidachu Kari wabirigira Ibitari imana nyakuri Bakazi turi bibazo Zikabateza ibindi Bakazi tegereza Zikabatenguha Uko baziringiye Nazo zidashoboye Kange otwagize imana Kitabye imana yukuri Iyo dutegereza Igatunga n'ibyacu Twahisemo neza Kitabye imana yukuri Imana ihoraho Imana imbaraga Ifite imbabazi nyinshi Yaraduhamagaye ngo tuyikorere Tuzayikorera Ibarada, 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 ib
ufite imbabazi nyinshi yaraduhamagaye ngo tuyikorere tuzayikorera tuzayihemukira ayo niwe mugwa twahisemo neza witabye imana ikuzi imana ihoraho imana y'imbaraga ifite imbabazi nyinshi yaraduhamagaye ngo tuyikorere tuzayikorera tuzayihemukira nayo nihemuka haleluya amen imana ntago yigeze iduhemukira oya natwe nta ntego nta n'umugambi dufite wo kuzayihemukira haleluya haleluya amen Imana ishimwe twebwe ahantu dutuye cyangwa ahantu dukorera ni ahantu barara bakora bakageza mu gitondo ntabwo bajya baryama twebwe dukora hafi y'Inyamirambo ubwo rero kubona abana babyirukiye hafi y'Inyamirambo bakabyirukira mu nzu y'Imana ntabwo tuzahemukira Imana kuko natwe ntabwo igeze duhemukira mvuge ngo amina Imana yatugiriye neza Imana yaradutabaye tutitaye ku banywari umugi baba hakurya iyo ngiyo Nyamirambo abasore bacu urabona ko bakeye rwose nta gahunda bafite zo kujya hakurya iyo kubera ko Imana ntabwo igeze duhemukira natwe nta mugambi dufite wo guhemukira Imana abantu b'Inyabiranga rero niba mufite uwo mugambi nta kazi kanyu twebwe twaramaramaje twebwe turutumine twigenza tugenda nk'abantu bakuru ngo twapfuye ku bwa kristo Para nada, que no es necesario.
gufashanya n'abandi bibiliya avuga ngo udakoraga akagiye I'm not going to do that.
Umurimo urasaye kuzari
tujye ku murimo uko umuntu yahamagawe Imana ikeneye abakozi muri iminsi sitareka kwicara ese arimo gushaka abakozi mwiyandikishe umurimo uracyari baririmbyi mureke tuyiririmbire karavuga rutuma uhaguruke mu mavanya bose Amen. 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 Hallelujah. Amen. Prima tura
turashima imana uzanga ntago byari ibintu byoroshye amen kuva ikigali kaza twageze aha ngaha nyuma ari umuntu wabivuze mugira ngo ni ibintu by'imikino cyangwa ni ibintu yivugije twaje twebwe umushoferi wacu asinziriye rwose aricaranye na mwarimu nanjye nicaye inyuma ye nkajya mvuga ni bof undi twa turi kumwe ngo bof akabagaye ngo turi kumwe ngo dukomeze urugendo kandi ngo yasinziriye ariko Imana iratuzana mpaka tushitanga ikindi kintu dushima Imana dufite umwanya wo kuririmba atubwiye ngo turirimbe nituruha turekeraho dushima Imana navuze ngo ntabwo ari urugendo rworoshye ni urugendo rwasabaga itike ndende kandi muri no korali dufite ababyeyi cyangwa turimo ababyeyi tugiye turirimbana n'abana bacu yewe mfitemo abana babiri hari abandi bafitemo abana batatu hari abandi bafitemo abana nanone babiri hari abandi bafitemo abana nanone ane hari n'abagabo n'abagore n'abana babo twebwe ubundi turi famiye twarahamagara haleluya ariko kubera umurimo w'Imana twaje kandi ntago twaje gusa twazanye n'itorero ryose ry'iwacu kuko niwe babigizemo uruhare kugira ngo tuze baradushyigikiye kugira ngo twebwe twese nta mwana wacu n'umwe wasigaye kubera ko yabuze itike yo kuza yaba ari abo twabyaye cyangwa se n'ababyawe n'abandi bafite n'ababyeyi badakijijwe turirimbana twebwe hano muri korali dufitemo abana bacutse ku mudugudu bagera mu bana 40 aha ngaha muri no korali abo bana bose harimo abafite ababyeyi badakijijwe ariko ibyo byose Imana yagiye ibikora ibigenza neza abo bana bose baje nta mwana wasigaye mu gahinda turi mu masengesho Imana yaravuze kuzabana natwe kandi izabikora neza byose Imana yabikoze ntabwo mwaduhera Imana yacu amashyi ko yatugiriye neza abishimwe haleluya tuzanye anganya biranga dushima izina ry'Imana kandi tuje muri urugendo tuvuye Burundi rw'imuhanga narwo twari rworoshye kuko ni iminsi mike inyuzemo gusa tukaba tuvuye imuhanga ariko Imana yongera dutera utugeje iranga izina ry'Imana rihabwe cyo amen Urumugira neza aminu uyuhiduka arabatakuza ariko twiturakubi arabatakubona ariko twe turakubona arabatakuma turakubona Urumugira neza aminu uyuhiduka Yeah.
amatwi umurongo agenderwaho ureke mbi igishushanyo ngotega tega amatwi umurongo agenderwaho nitegereje imbere urugendo turimo kugenda masabonago igishushanyo ngotega kandi n'umama umurongo agenderwaho Kuna kuba muri urugendo ureke mami igishushanyo mbatera tega amatwi umurongo agenderwaho ureke mami igishushanyo mbatera tega amatwi umurongo agenderwaho Yesu zarura, niwazambiki kamba, natugie yu,
muhoni yagishusha nyamanera kuwa muhoni wa murongo njene mwa natubia yu wa mijuru tuzaruka kuwa muhoni wa murongo njene mwa Ariko babyumise bafatimbo na magasira
Thank you.